arantelefona ati ebwana ntabwo byoroshye atugomba kumanuka ukaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga ntese kubera iki ndamubwira ntaya ntabwo rwose mbyifuza mubaza impamvu Paul Kagame yabaye vice president ati ibyo bintu ntubimbaze ati ndabibaza abantu bari ku murindi hamwe na FPR nabonanye na Bizimungu buriya ni umuntu twiganye muri secondaire mu seminari kwamaranye imyaka 6 Bizimungu pastor nawe yari afite ingorane zikomeye Kanyarengwe we yari afite ubwoba kurusha abo bose ambwira ati abahutu bashize yari vice premier ministre ari na president wa FPR iyo raporo ya Kofi Annan yari yanditswe na Robert Garsoni ninjye wa mbere wayihawe nkajya kumubwira ariko se bana ministre ni kuki ngiye mutampa imodoka nk'abandi ba ministre vice president oya namwitaga icyo gihe ari ministre de la défense ubu vice president yabugiraga mu nama za leta ntabwo bamwitaga vice muri televiziyo zerekeye gutanga imodoka yabaga ari ministre de la défense Jean Claude nagira ngo nkubwire ko nasohokaga mu biro bye atarandeba mu maso turabasuje inshuti bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu turabashimira yuko mukomeje kubana natwe muri benshi haba mu Rwanda no hirya no hino ku isi tubahaye ikaze no mu kiganiro cy'uyu munsi mu mibereho y'abantu mu miterere y'igihugu hari amatariki yinjira mu mateka ku buryo budasibangana muri uku kwezi kwa Nyakanga hari ayo turi kugenda tugarukaho ni munaga kajisho ku rubuga rwacu mukareba ibiganiro turi kubagezaho muzabona ko hari ayo twagarutseho kandi tugikomeza kugarukaho mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugira icyo dukomozaho gifitanye isano n'itariki ya 19 Nyakanga kuko nayo yanditse mu mateka y'u Rwanda kuva mu mwaka w'1994 aka kanya turi kumwe na Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Ambassadeur murakomeye urakomeye cyane muri ndaha ya twagutumiye kandi turagushimira yuko witabiriye buno butumire. Impamvu nta yindi nuko Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana niwe wabaye ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane w'u Rwanda nyuma y'ihinduka ry'ubutegetsi muri 1994. Ambassadeur Jean-Marie Vianney Ndagijimana yahagarariye u Rwanda hagati y'umwaka w'1994 ubwo intambara na jenoside byahekuraga igihugu muri 1994 ku buryo budasanzwe ari mu bamaganye ku mugaragaro ko abari bafite ubushobozi bwo guhagarika ayo makuba batujuje inshingano ngo amabahagarare byatumye asezererwa nyuma y'igihe gito n'iyo ntambara na jenoside bitararangira hanyuma uza guhamagarwa gufatanya n'abandi mu butegetsi bushya muri Nyakanga umwaka w'1994 nyine ariko ntabwo iyo guverinoma nshya wayitinzemo n'amezi 3 ntiyagezeho. Uyu munsi mbere yuko utubwira impamvu byabaye iby'igihe gito gutyo bisanzwe turagira ngo utubwire uko ibihe byari byifashe nyine icyo gihe uhamagarwa kujya kwifatanya n'abandi muri iyo guverinoma nshya. Ambassadeur urakoze icyo ni ikibazo gituma dusubira inyuma tukareba ibyabaye icyo gihe ni ukuvuga ko ntabwo ari ikibazo umuntu aba afite ibisubizo byoroshye kuko mbere y'uko njya i Kigali kujya muri guverinoma nari maze amezi 3 mu ntambara yindi mu ntambara ibyaberaga mu gihugu cyacu nako urebye nari mbimazemo imyaka 3 n'igice kuva nagipari kuko ngipari nari mvuye muri Ethiopia nari ambassadeur muri Ethiopia
ahantu nagize ubuzima bwiza, mfite ikipe y'abadiplomate twumvikanaga mu mahoro, nta ntambara yari mu gihugu, mfite inshuti z'impunzi nyarwanda nyinshi zabaga muri uwo mujyi, bamwe bakoraga muri OUA, abandi bakora muri Loni muri biro yayo yitwa SEA. Hameze neza, mbese umuntu avuga ati ndahumeka neza, mbana n'abandi kimuntu, mfite agenda, za agenda zudukaye umuntu yabaga afite, huzuyemo inshuti pe, zuzuye ibihumbi n'ibihumbi, na nimero de telefone zabo. Kera ntabwo twagiraga mobile, ariko ukaba ukagenda n'uvuga uti mfite inshuti. Muri 1994 rero nari maze imyaka 3 n'igice mu Bufaransa, ibintu byarahindutse. Hari umwuka utarimo kwizerana mu bakozi b'ambasade, hari umwuka wo kurebana ayingwe n'impunzi nyarwanda, kuko intambara yari yaratangiye muri 1990 nyine mu kwezi kwa 10. Agenda yari kiri yose, niko navuga, amazina yarimo nari nkiyafite yose, abantu bakiriho wari bazima. Bamwe bakambwira bati ariko twapfushije abantu bene wacu ibyumba, abandi nkabahanagura buhoro buhoro, kuko hari hari abantu twari inshuti. Nari nabonye FPR yabiciye mu Ruhengeri, natangamwo izina ry'umuvandimwe witwaga Jean Damascene Nzabandora, wari umucamanza muri Cour d'appel. Twari twariganye mu seminari, twarabanye no mu mashuri Kinshasa, nge niga amategeko, yiga ubunyamakuru. Rwose ndumva narabonye n'umurambo we aho bari babiciye, n'abandi bacamanza bakomeye. Niho natangiye kuvuga nti ibintu banza bizarangira nabi. Kandi Damascene ntabwo yari mu bantu bagombaga kwicwa gusa ngo nuko FPR hafashe. Nuko birakomeza, uko agenda yagendaga igabanuka, niho nagiye mbona ko ubuzima twarimo butakiri nk'ubwo bamwe bakeka. Muri 1994 rero, aho FPR yongeye kubyutsa intambara imaze kwica Perezida Habyarimana, byarushijeho kuba bibi. Ubwo byabaye hashize ukwezi n'igice, Felicien Gatabazi wari inshuti yanjye nawe bamwishe, mukuru wanjye Bucyana Martin bamwishe nawe, kuko ababishe urebye ni bamwe, n'abandi benshi. Simvuze Emmanuel Gapyisi wari wishwe umwaka umwe mbere muri 1993. Twari inshuti kuva kera, ari umunyeshuri mu Bubiligi, ngewe ndi muri ambasade, nanjye twaranganaga mu myaka, ariko ngewe nari nararangije amashuri imbere, yego namurushaga n'imyaka ingahe, ariko twari twarabaye inshuti no mu Rwanda dukomeza kubana. Aza kujya i Nairobi gukora mu mahanga, nanjye ndi Addis Abeba, tugahamagarana cyangwa nkamusurayo. Iyo nabaga mpari naramutelefonaga, wenda akaza kundeba. Ibyo ari byo byose ni ukuvuga ko mu mutwe hari harahindutse. Logiciel y'ubuzima n'umubano n'abanyarwanda muri rusange yari yarahindutse. Ubwo rero nyuma y'itwa rya Perezida Habyarimana, FPR imaze kurasa indege yari mutwaye we na Perezida Ntaryamira w'umurundi, n'ababari hamwe bose, barimo n'abafaransa 3 bari batwaye iyo ndege cyangwa ari abamekanisien. Byatumye noneho na logiciel ya kabiri nari ntangiye kujyamo ihagarara, haza indi yo kuvuga iti igihugu kiraguye, birarangiye. Kuko muri iryo joro ndi mu bantu bamenye ko Perezida Habyarimana bamwishe mu ba mbere rwose, kuko njye nabimenye 2:30 za nimugoroba.
mbibwiwe n'umusaza wari muganga w'umuryango wa perezida, abibwiwe n'umwana umwe mu ba perezida nyine, amutelefoniye papa wabo ariwe perezida wacu amaze kwitaba Imana. Ubwo iryo joro naraye telefona abo narinzi bose, yewe nta nubwo nabeshya ngo nahereye ku muryango wanjye, nahereye ku bantu b'inshuti bari muri opposition, nakeka ko bo bagiye kwicwa bwa mbere, kandi sinibeshye kuko umwe muri bo witwaga Deo wari directeur de cabinet muri Minafet, mu gitondo ku itariki ya 7 na telefone saa 12 mu gitondo umugore arambwira ati bamaze kumwica, kandi ambwira n'abamwishe. Nsanga yishwe n'abo twitaga bacu. Icyo gihe birakomeza, buri munsi nkamenya bishwe, buri munsi nkamenya aho bamwe bageze bahunga. Tariki ya 9 bamaze gushyiraho guverinoma nshya, ntangira kuvugana nayo, ariko nsanga tutari ku murongo umwe. Siniriwe mvuga byinshi aha ngaha, ariko nasangaga bamwe muri bo yego bababajwe n'ibyabaga n'ukuntu abantu bicwaga, ariko priorite ntabwo twari tuzihuje. Nkavugana n'abasirikari bo muri Etat Major mbere yuko Marcel Gatsinzi ahagera, nkumva turavuga rumwe. Abasirikari twavugaga rumwe gusa. Abasirikari bari bashishikajwe icyambere kubwicanyi bwari bwatangiye, bwakorerwa abanyapolitike hariya nyine i Kigali, ariko bwari bwatangiye no gukorerwa abatutsi hirya no hino mu mujyi cyangwa mu zindi prefecture. Abasirikari b'u Rwanda ba FAR bifuzaga ko ubwo bwicanyi buhagarara, kubera impamvu ya mbere bambwiraga, baratubwira bati FPR yateye hose. Ejo bundi basohotse muri Sende, none baratera bararansa za bombe hose muri capitale, abandi bavuye Byumba baradushushubikana, ntabwo twari tuziteguye, twari dutegereje ko hagiye kujyaho guverinoma nshya. Nuko bakambwira bati icyaduha ngo ubwo bwicanyi buhagarare, tubona uko turwanya FPR, kuko interahamwe ziratubuza guhangana na FPR. Ntabwo ntese niba interahamwe zibabuza guhangana na FPR, kuki mutazirasa ngo zihagarike ubwo bwicanyi? Bakambwira bati ntabwo twamenya uwo twica, kandi twaba tugiye gufungura front ya kabiri, ntabwo rero ibyo twabikora. Ariko baratubuza gukora akazi kacu ko guhangana na FPR, kandi hari bamwe muri twe bifatanyije n'izo nterahamwe. Muri Etat Major ya FAR hari ubushake bwo guhagarika ubwicanyi, ariko nanone kubera ko batari kubuhagarika batabanje guhagarika intambara, bakanavuga bati icyaduha ngo ubwicanyi buhagarare, noneho duhangane face à face. Indi mpungenge bari bafite n'ibikoresho, kuko bari bafite embargo, nta ntwaro zihagije bari bafite. Nanjye nari nsanzwe mbizi kuko hari zo baragerageje gukomanda, ariko bikagorana. Ni ukuvuga ko iyo minsi nayo itari yoroshye, ariko noneho kubera uko guverinoma yabyifatagamo, ngewe nsanga ntakomeza kurebera ngo nuko gusa abasirikare bafite ingorane, kandi n'abasirikare bakambwira bati rega guverinoma yacu nayo ntabwo tuzi ibyirimo. Ngucyo ko ku itariki ya 12 cyangwa na 3 niho guverinoma yavuye muri diplomate bahungira Igitarama. Ni ukuvuga hashize nta n'icyumweru cyari cyagashira perezida wa repubulika yishwe. I Kigali hasigara abasirikari gusa, nta guverinoma yari ihari. Icyo gihe cyose niho twakomeje kugerageza guverinoma y'ambagezo, ndababwira ntumva kubera ko tutavuga rumwe, ngewe singikorana namwe mu bimenye. Abanyamakuru baranambaza, mbabwira ko iyo guverinoma ngewe ntakiyibonamo, kandi n'ubu ntabwo simbyicuza, kuko ntabwo bari mu nzira nziza.
nta bushake bari bafite igihe cyo kuzimura ntikiragera kandi nta nubwo bikiri ngombwa byabaye byarabaye icyo navuga gusa nuko nabo nta bushobozi bari bafite nubwo birariraga nta bushobozi bari bafite abenshi muri bo bari babashyize muri guverinoma batazi n'ukuntu bagiyemo yewe na premier ministre ntiyarazi aho turutse ntiyarazi icyamuzanye muri guverinoma perezida wa repubulika yagiyeho par défaut kubera ko perezida Habyarimana yaramaze gupfa ariko nta n'umwe muri wari witeguye kuzayobora igihugu muri situation nk'iriya ya crise kuva rero kuri iyo tariki ya 10 mbere yuko bajya igitarama navuga ko nahagaritse gukorana na guverinoma ahubwo nsigara nkorana n'igisirikare cy'u Rwanda kugira ngo turebere hamwe ibyashoboka ngo ubwicanyi buhagarare twarabigerageje Marcel Gatsinzi ubwo gataharaza umuntu twari dusanzwe tuziranye abandi wenda hari nubwo twavuganaga ntazi isura yabo ntazi abari bo neza ariko twakoranye neza rwose Marcel Gatsinzi rero hagere niho twatangiye kuvugana buri munsi rimwe kabiri abasirikare bakantuma kuri guverinoma y'Ubufaransa kuko après tout nari nkiri ambassadeur noneho kugeza naho dutangiye kuvugana na FPR babinsabye bakandika bati tubwire FPR hagarika intambara tubone uko tuganira duhagarike ubwicanyi dufatanye guhagarika ubwicanyi FPR iranga ubwicanyi burakomeza kugeza rero aho mu kwa gusingaruka ku byabaye mu kwa gatanu mu kwa gatandatu abafaransa baratabara ambasade unyemerere kuko hari ingingo ukomojeho isaba ko wenda wagira icyo utubwiraho kurushaho ku bijyanye n'uko abo basirikare basabaga bati intambara ntihagarare kugira ngo abantu barebe n'uko barinda abaturage bahagarika abiroha mu bwicanyi ubwabyo kuvuga ngo intambara ntihagarare ubwicanyi nabwo barebe uko babuhagarika ubwabyo birahagije kugira ngo byumvikane ko abari babifitiye ubushobozi batagize uruhare rwiza rwo guhagarika rwo gukumira abiraye mu bikorwa by'ubwicanyi icyo cyo kuvuga ngo kuba intambara itarahagaze ubwicanyi nabwo ntibabashe kugaragaza imbaraga zabo ngo zigere wenda kuko aho zinaniwe ariko babigerageza ntabwo byakwita urwitwazo cyangwa hari ubundi buryo byasobanuka ntabwo ari urwitwazo kuko ni ibintu bisobanutse ahubwo kuko none se waba ufite za katyusha zikugwa hejuru katyusha kuko FPR yari ifite katyusha yirirwaga idudubiza yohereza umujyi wa Kigali n'ahandi hose nako abasirikare ba FARC bari bafite ikicaro waba uri muri tranche uhanganye na FPR ukazivamo ngo ugiye guhagarika ubwicanyi hakurya ntibishoboka ibyo ngibyo kwaba ari ugusaba FARC ubutwari butari ubwa kimuntu ntabwo wava dahere hari naho abafari bigeze kugerageza kujya gukiza abantu bari hakurya inkotanyi zirarasa basubira mu nyobo yabo barabarasa rwose yewe hari naho na minuwari barayirasaga inkotanyi zarayirashe nka kangahe kandi igiye muri operation de sauvetage abasirikare bakavuga bati niba duhagahenge no guhagarika ubwicanyi wenda ntitubikore twenyine dufatanye dushyiraho un bataillon conjoint niko babyitaga kandi icyo gihe byarashoboka kuko minuwari yari ihari Dareri yari yabyemeye uwayoboraga minuwari na Bobo nyine wari mukuru wabo uruhagarariye secrétaire général wa l'ONU bemeye uwo mushinga wo bafatanya bakwishyira hamwe kugira ngo bagende bahagarike interahamwe nibiba ngombwa bazirase uwo mushinga wari uhari rwose biranditse batanze proposition yanditse ntabwo ari ibintu by'amagambo gusa FPR iravuga iti mubajye mwifashe twebwe ibyo ntabwo tubishaka ibyo ntabwo ari ibintu by'amagambo ni ibintu byabaye ni ibintu bifite ishingiro ntabwo ushobora guta
ibirindiro bagushyizemo uri umusirikare urwana n'uri hakurya ngo ubite ngo ugiye hakurya ku kandi gasozi udafite itegeko ryo kubikora udafite ubushobozi bwo kubikora ngo ugiye guhagarika interahamwe abasirikare b'u Rwanda bose icyo gihe bari mobilize bari bashinzwe guhagarika ibitero bya FPR kandi ibyo byari byateguwe ni ibintu byumvikana ko niba indege yarashwe ku itariki ya 6 nimugoroba noneho ku ya 7 ukumva ko abasirikare bari b'inkotanyi bari ibyumba bose bamanutse bakageza Kibungo bakageza Ruhengeri bakajya he ibyo ngibyo abantu bose baba stratege mu gisirikare bakubwira ko bidashoboka bitari ibintu planifié programmé no kuvuga ko igihe abafari bo bari kwitegura gushyiraho ko president agiye gushyiraho guverinoma nshya abandi bo bari bategura igitero n'ubu nicyo gituma ntabwo ari urwitwazo na busa wenda FPR ni kwizaje vuga ariko si urwitwazo kugira ngo yivaneho responsibility y'icyo kintu ya ambassadeur barabyanze ahubwo banambwira ko ngiye barambwiye ngo wenda kubisubiramo aragwa numva mfite n'isoni zo kubivuga icyo gihe nohereje message ya Gatsinzi Marcel wari general chef d'état major kwa Kagame bicishije kuri Bihozagara wari uhagarariye FPR i Buruseli na Mazimpaka wari uhagarariye muri Canada ariko icyo gihe yari i Kampala Kagame arabasubiza ngo abo batutsi ambassador avuga ngo sabacu ngo sabacu ngo twego batutsi dushinzwe n'abari mu mahanga b'impunzi ibyo bintu barabikoze barabimbwiye ndibasubizamo bati nuko bifata utyo nta kundi byagenda nuko twego batutsi n'abanyu nimwe mu bashinzwe nibyo ariko se iyo mvugo urumva yari nziza mu gihe abatutsi bicwaga hirya no hino mu gihugu ndabizi ko wanditse n'ibitabo byinshi bigaruka kuri iriya myaka no kuri biriya bihe bikomeye birimo na jenoside rwose abashaka kugira ngo banabisobanukirwe kurushaho basoma ibitabo byawe kuko birahari wabigarutseho mu buryo bunonosoye kugira ngo tuze kugera kuri iriya ngingo navuga ko yihariye ku muntu nkawe winjiye muri iriya guverinoma ya mbere yagiyeho nyuma yaho ubutegetsi buhindutse muri 1994 aho wari ugeze usobanura nuko bigaragara ko wageze aho ubona guverinoma yari igiyeho mu gihe jenoside itangiye Perezida Habyarimana nabo bari kumwe bamaze kwicwa mu iraswa ry'iriya ndege waje kubona ko ari guverinoma wowe ubona utabona icyerekezo cyayo ku buryo no mu kazi wakomeje hagati aho nibyo wari udusobanuriye yuko ni nkaho wari usigaye uganira n'abakuru b'ingabo kugira ngo murebe icyo mwakora cyatuma igihugu kigiraho n'akaga kagira uko kakumirwa ariko uri kutwereka yuko byananiranye wamaganye rero ubwicanyi bwarimo bukorerwa inzirakarengane iyo guverinoma yari iriho mu gihe cya jenoside iragusezerera ikuvana ku mwanya wa ambassadeur ubwo rero uyu munsi ijambo ryiza cyane Jean Claude yego mu by'ukuri ntabwo bansezereye baranyirukanye banyirukanye rwose harimo nuance harimo itandukaniro nari mbivuze isanzwe iraza insohora muri ambassade ku ngufu niko nabyita yewe na serire za biro zanjye barazihindagura kugira ngo ntagaruka gufata ibintu byanjye personnel nuko byagenze banyirukanye ubona koko bafite umujinya kandi umwe muri bo yari umuntu w'inshuti yanjye kuva kera ariko rero wayoboraga delegation afatanyije na conseil ambassade nibo wabonaga bamfitiye umujinya cyane ntabwo byari byoroshye numvise itandukaniro ryo gusezererwa no kwirukanwa kuko wirukanwe nabi kuko banakubujije kwifatira
n'ibyari ibyawe byari mu biro na hehe hose. Ubundi iyo umuntu asezereye umuntu wa mugani haba na cya kindi cy'ihererekanya rububasha remise reprise. Ariko ndagira ngo twihute unyemereye, ubwo rero kera kabaye mu kwa karindwi abahoze ari inyeshyamba batsinze abari ku butegetsi icyo gihe, noneho ubutegetsi bwa burahindutse, uza guhamagarwa kugira ngo ufatanye n'abandi muri guverinoma nshya yari igiyeho. Aho ngira ngo uyu munsi tugane ni uko ntabwo wayimazemo amezi arenza 3, n'3 ntiyagezeho neza, uraza kubitwibutsa kuko amatariki wowe uyibuka. Ariko mbere yaho uvi no mu Bufaransa werekeza mu Rwanda, kuko wari waramaze kubona imyitwarire y'impande zombi, wagize neza rwose kubisobanura. Impande zombi warazirebye uko zitwaye, ndetse nkurikije uko wowe ubwawe wabyisobanuriye, izo mpande zombi wabonaga ko buri ruhande hari imyitwarire itari ikwiye rwagaragaje. Ibyo wabyisobanuriye ubwawe, ariko noneho ufata wemera yuko wahamagarwa kujya kwifatanya n'abandi muri guverinoma nshya yari igiyeho. Wagiye mu mutima umeze ute? Ufite icyizere kingana iki ko abanyarwanda bashobora gufatanya bakagarura ibintu mu buryo, bakubaka igihugu, bagasana imitima, bakabana nyuma y'ibihe bikomeye birimo na jenoside? Hari ikintu gifite uburemere umuntu agomba kugarukaho, kuko bivuze nk'uko bivuze, abantu bakeka ko nagumye i Paris noneho abi Kigali bakampamagara, FPR wenda ikampamagara, ariko siko byagenze. Mbere yuko iriya guverinoma ijyaho, umugabo witwa Twagiramungu Faustin yari impunzi hano i Buraya. Numva ni amateka maremare ntabayagarukaho, ukuntu yahageze, ukuntu famiye yahageze, ukuntu twahabanye muri icyo gihe, ibyo namufashijemo, kuko naravuga nti uyu muntu koko yacitse ku icumu kandi umuryango we warimbutse, ukuvuga abo bavukanaga. Twakoze amanama menshi njye nawe n'abantu banyuranye barimo nk'ambasaderi Antoine Nyirinkindi, nawe icyo gihe yari yaramaze kugera hano mu Bufaransa, n'abandi benshi, abantu bari basanzwe bari muri opposition. Twakoze amanama tukanatekereza tutese ibintu byahinduka bite, tugatekereza ibyo inkotanyi zakoraga, twarakurikiraga buri munsi rwose. Noneho aho bavugiye bati guverinoma izajyaho, dukora inama ya nyuma kugira ngo tuganire kuri bamwe muri twe bashobora guherekeza Premier Ministre. Faustin Twagiramungu muribuka ko yari yanditse no muri accord d'Arusha ko ari uzayobora guverinoma nshya y'ubumwe n'amahoro. Guverinoma y'inzibacyuho yari yanditse mu masezerano y'amahoro ya Arusha. Muri guverinoma y'inzibacyuho yagomba kujyaho mu gihe cy'amezi 22. Umuntu yayita uko ashatse, ariko twayitaho ko ari guverinoma y'ubumwe n'amahoro icyo gihe. Mbese yari kuyobora guverinoma leta. Noneho twumvikana uruhare tuzabigiramo. Hari abo muri MDR, hari abo muri PSD, hari abo mu yandi mashyaka twahuriraga mu nama. Nibuka ko twumvikanye ko ambasaderi Nyirinkindi azaherekeza Minisitiri w'Intebe, bakamanuka bakajya mu Rwanda. Yewe wagomba kuba Premier Ministre, ambaza niba hari icyo namufashamo, mubwira ko icyo namufashamo cyose nakimufasha muri domaine yanjye ya diplomasi, ko ndashaka kujya muri politique. Nubwo nitwa ko ndi muri MDR, ariko ntabwo nari militant au sens premier du terme, ntabwo nari militant wa MDR, ariko nari nyishyigikiye.
cyane cyane ko nari nshyigikiye Faustin Twagiramungu by'umwihariko, ariko nkaba nari narakomeje no kugira umubano mwiza cyane na Dismas Nsengiyaremye. Abantu bibaza uko mbigenza, ariko ntabwo ngewe ngendera kuri ibyo ngo ubwo Dismas atumvikana na Twagiramungu ngo ngiye ngomba gufata uruhare. No, Dismas twakomeje kuba inshuti, yewe icyo gihe hari no mu Bufaransa twabanye neza cyane pe. Hari ni byinshi twakoranye, tuzabivuga wenda ikindi gihe, nko kugira ngo ajye Arusha mu kwezi kwa 8/93 ninjye wabikoze, kandi nabwo nari ngiye kwirukanwa kubera gusa ko ngo nashakiye Dismas tike yo kugira ngo ajye Arusha. Abantu bo muri MDR icyo gihe barabinyangiye, ariko ndababwira nti ngewe uriya muntu yari premier ministre, Tanzania yamutumiye, simbona igituma mugomba gukomeza mwibandaho. Tike rwose ndayitanga. Ubwo ni ka parenthèse nshyizemo. Kwasade ubwo ni ka parenthèse, iyo tumugira nko mu kiganiro wenda nawe ari kugira icyo avugaho, kuko n'umuntu wanditse nawe mu mateka y'u Rwanda Dismas Nsengiyaremye. Ariko ibihe u Rwanda rwanyuzemo ni ibihe bikomeye cyane, burya bajya bavuga ngo rere tumen, kwibeshya yuko umuntu muri kamere yacu murashobora kugira intege nke, murashobora kwibeshya kubera ibihe bidasanzwe rero byari bikomeye. Bari bafite imyanya ifata ibyemezo, bagiye bibeshya ko ari umukomojeho, wenda azagira igihe umuntu yanamuhamagara akamubaza, ariko aho wari ubikomoje uvuga uti hari abantu batabyishimiye, nuko na n'ubu hari abantu bajya bibaza niba atari mu bantu bagiye bibeshya kandi mu byemezo bikomeye, wenda afite uko yabyisobanurira. Rwose natwemerera azaza bidusobanurire. Hari abantu bose babona ko niyo yakwibeshya n'umuntu, nta muntu utibeshya, na papa aribeshya kandi bavuga ko ariyo mukuru mu bakristo. Ntabwo rero umuntu iyo yibeshye cyangwa iyo mudahuje ibitekerezo agomba kwicwa cyangwa kwirirwa tukwa atotezwa. Ngewe ntabwo iyo logique, bombi barabizi, ari Twagiramungu ari Nsengiyaremye, yewe nagerageje no kubunga, barabizi bombi. Na contrandi z'ibyo twavuganaga PV, kuko twavugana iteka nabaga ndi kwandika, barabizi, ariko umwe arananira. Ibyo ari byo byose rero, muri 1994 Twagiramungu yageze aho arataha, aca i Kampala, abonana na Museveni, yabonanye na perezida wa Kenya, ndakeka icyo gihe abonana na perezida wa Tanzania. Muri ibyo bihe byose akatubwira ingorane ari guhura nazo, yari hamwe na ambasaderi Nyirinkindi. Twe tukiri hano i Burayi twarumvikanye neza ko ngewe ntazajya muri guverinoma anyway, kuko nubwo nigeze kumva rimwe asa n'ubihakana, ariko uko byagenze nuko icyo gihe twabanje kumvikana ku bantu bashobora kujya muri guverinoma kuri kota ya MDR. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga yari yahawe nyakwigendera Bonaventure Ubarijoro, ambasaderi wari doyen wacu, mu ambasaderi kandi akomeye no muri MDR. Ni nawe wagiye kubonana na Premier Ministre Twagiramungu muri Uganda, aho Faustin nyine amanukiye. Uwo mwanya rero, igihe cyo kurahira ku itariki ya 19 z'ukwa karindwi, wenda dusimbuke, igihe kigeze cyo gushyiraho guverinoma, ku munota wa nyuma rwose Ubarijoro niwe wari uteganyijwe, ashobora kuba yari yaguze n'ikoti rishya na karavate nshya, niwe wari wategujwe kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ubarijoro yari inshuti yanjye, Faustin Twagiramungu twaravuganaga. Uko byaje kugenda rero nuko Faustin Twagiramungu ku itariki ya 10 ndakeka na 4 cyangwa na 5 y'ukwa karindwi yagiye kuri minuwari arantelefona. Hari ni mugoroba ndabyibuka, arantelefona ati ebwana ntabwo byoroshye, atugomba kumanuka ukaba minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ntese kubera iki? Kandi narakubwiye ko ngewe yashaka kujya muri politiki. Ntabwo rwose nubwo bashaka kujya muri umutima wari waraboze muri icyo gihe,
nk'uko wabivuze kandi nari nzi ibyabaye ndamubwira ntoya ntabwo rwose mbyifuza twarabivuganye ubahiriza ibyo twavuganye ndamuhakanira pe turatandukana ariko dutandukana mubwiye nti ngiye kubaza umuryango wanjye n'inshuti zanjye niba ibyo bintu yahuza n'imishinga twari twumvikanyeho ati ejo nzagaruka bukeye koko aragaruka kuko yaravugaga ati wari ukwiye gukora ibishoboka byose kugira ngo itariki ya 19 uzaba uri hano i Kigali urahire muri iyo minsi ntabwo byari byoroshye iryo joro amaze kumbwira ngo ntahe sinasinziriye koko naraye mvugana n'abantu bamwe na bamwe cyane cyane umuvandimwe wanjye n'umuna wanjye twari hamwe i Paris wari warahungiye twese tugahuriza ko guhubuka umuntu akagenda mu bintu atategujwe abandi bamazeyo ibyumweru bingahe babonanye na FPR baganiriye nayo ngo nawe ngwino nkavuga ni ku ruhande rumwe ni ukuvuga ko wenda imyitwarire yacu itabaye mibi bafite icyizere ariko kubundi nkavuga ni no harimo tena ntarumva neza bukeye rero Faustin twagira mungu asubira kuri minuari arampamagara ati wafashe icyemezo ndamubwira nti icyemezo ni cya kindi ntabwo numva nshaka kuza atambon ati reka ngo umuntu turi kumwe ati inshuti yawe muvugane hari ibindi wenda yongeraho nampereza uwo muntu ati ni Seti Sendashonga Seti ni wewe ni niba ari Seti ntituvugane noneho arambwira ati proposition ya twagira mungu nta kundi twabigenza ati kuko yari yapropoje kwa ministre baramwanze abantu bo muri FPR twebwe twaramwanze mbese nimwe mushinzwe gushyiraho abaministre ba MDL murumva ibyo bintu bisobanutse nimurumva hatarimo igitugu gishobora kuzabyara ibibazo arambwira ngumva ngo we nanjye turaziranye anyibutsa ko twari hamwe muri AGER n'umuryango wari Assemblée Association Générale des Étudiants rwandais nge nari muri section Kinshasa setari ibutare mbere yuko ahunga akajya mu Bubiligi tuza kongera guhurira mu Bubiligi rero ngewe ndi jeune conseiller d'ambassade Seti nawe akiri impunzi ariko akinayobora AGER mu byukuri hamwe n'abari aba Mariko yabaye ministre des finances Rugenera Marike Rugenera n'abandi n'abagapyisi abo bose twarurungano nabarutagaho gatariko mu byukuri tururungano yewe ndi diplomate kandi nkajya no mu nama za AGER ambassadeur ubari joro ubwo mwaba mwarabashije kumenya impamvu abari bafashe ubutegetsi bamwanze kandi ishyaka rifite uburenganzira bwo gutanga abaministre ari we ryatanze muri ministeri y'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane narabimenye kuko narabajije barambwiye ngo bamwanze kubera ko ngo kera mu bitero by'inyenzi byagiye biba noneho hakagira n'abantu bicwa mu Rwanda kubera nyine ibyo bitero by'inyenzi ngo ambassadeur wari ijoro yigeze kuba maneko mukuru chef de service de renseignement sinzi niba koko ari we waziyoboraga icyo gihe mu myaka muri za 60 yarakiri na mutoya kuko yaratarajya muri ambassade ngo hari abantu rero yaba yarishe cyangwa service ze zaba zarishe navuga ibyo gusa ibyo ngibyo kubera ko yigeze kuyobora service ya renseignement bati nibyo ibyo byose ntabwo nari ngiye kuba avoka we Seti noneho impamvu yambwiye ngomba kumanuka rero arambwira ati wowe nanjye dufite sensibilité zimwe za politique
z'ukuntu igihugu cyacu kigomba kugira impinduka revolution nta nubwo twavuze ibya FPR rwose yarambwiye gusa ati demokarasi tuzayiharanira iryo jambo sinshobora kuryibagirwa ati tuzaharanira demokarasi from within ni ukuvuga ko tutarwanya regime turi hanze ahubwo ko nagenda tugafatanya mu gihugu tugafatanya kuzana impinduka twebwe abayemera ya demokarasi turadiskuta bigeze aho ndamwira okay ndemeye nsubiza twagira mu ngumubwire ariko rero ku itariki ya 19 sinshobora kuza cyambere nta ndege nari mfite personnel ntabwo nari mfite jet privé ikindi ntabwo nabishakaga kubera ko sinashobora kugenda ndasezeye ku bihugu nari mbayemo ambassadeur cyane cyane Ubufaransa hari ibintu byinshi cyane nagomba kuregura ngasezera ku bategetsi b'Ubufaransa kuko nari kuba ngiye ntabikoze nari kuba ngiye nk'umugesera nukubona ko ku itariki ya 19 barahira nanjye nabikurikiye nk'abandi bose nza kubona za extrait kuri television nakeka ari y'Ababiligi wenda y'Abafaransa kuri France 2 icyo gihe nanjye bampaye interview en direct ndi mu Bubiligi nca kuri France 2 ku itariki ya 19 nimugoroba nuko hashize rero iminsi maze gusezera vite fait ku Bafaransa ku itariki ya 27 y'ukwa karindwi nyine niho namanutse navuganye nabo na telefonye ndagenda ikintu cya mbere cyantangaje nuko nageze ku kibuga cy'indege singira umuntu mpabona nta muntu waje kunyakira kandi bari bambwiye bati protocol izaba ihari ubwo nari naciye i Nairobi ati protocol izaza kugufata nta muntu nigeze mpasanga nta n'imodoka igomba kugutwara nta n'imodoka najyanywe mu mujyi n'umuntu wakoraga muri service d'hygiène wari ufite agakameneti gashaje sinza kuntu aho yari yakabohoje niwe wanjyanye angeza kuri hotel Méridien yarambwiye ati abaministre nkawe bacumbitse muri Méridien koko byari byo rero abaministre batari aba FPR hafi ya bose bari muri hotel Méridien ndagenda ndahagera nsanga bahari ariko ngasanga abantu bose bijimye nta kwishima ko guverinoma yagiyeho cyangwa ko hari impinduka ahubwo usanga abantu bongorerana bampa agashambure muri Méridien icyo gihe nta muriro wahabaga nta mazi ariko ikibazo ntabwo cyari icyo ngicyo cyari rusange ku banyarwanda uretse amazu nyine y'inkotanyi zikomeye ba Kagame n'abandi bo bari bafite amazu yacu bari barayabohoje n'ibikoresho byabaga biri mu mazu y'abazungu yacumbikagamo barabibohoje bo bafite za groupe électrogène bafite byose amazi barayakoze vuba vuba ariko twebwe no mu hoteli twabagamo nta mazi nta muriro ibyo ari byose ntabwo twari tubabaye kurusha abari bamaze gutakaza ubuzima bwabo ariko icyo kintu nacyo cyarantangaje kubona minisitiri w'ububanyi n'amahanga agera ku kibuga cy'indege ntibatekereze kumwakira kandi bari babizi nabyo byarantangaje uravuga nibura kumwoherereza imodoka kuko ni nkaho uriya yagupfuye agasoni akwihera kari ifite nk'uko babyita uwo muntu yampaye rifite ntabwo aricyo cyari cyamuzinduye yari aho ngaho ku kibuga cy'indege yarambwira ati urakora iki mfite akavarisi kanjye ndavuga nti naje bambwiye ko ngiye kujya muri guverinoma ati nibyo twarabyumvise ati reka nguhe lift nyuma yaho rero nsanga muri hotel Méridien hari akavuyo abantu bababaye birumvikana abaministre bari bahari icyo gihe navugamo uriya utegeka Sena muri iki gihe Augustin Yamuremye we yari kuri etage hasi ya kabiri ndakeka twari ku ya gatanu abandi kuvuga ministre w'intebe Twagiramungu Nkubito Alphonse Marie
n'abandi ntibuka n'abanyiri inkinda abo ngabo niho bari n'abari abamusanga mfura yakoraga muri primature je pense cyangwa yari ashinzwe maneko muri primature n'abandi ubwo icyo gihe cyose twari tumeze nk'imfungwa mu by'ukuri twari tumeze nk'imfungwa kuko urabona etage ya gatanu hejuru yayo hari etage yarimo bar na restaurant na cuisine batugemuriraga rero ibyo kurya ibyo kunywa mu byumba muraramo niho babohererezaga cyangwa mwajyaga mu cyumba cyagenewe restaurant kurya oya none ntabwo twajyaga mu cyumba cyagenewe restaurant babizanaga ku ma plateau bakabijyana kwa premier ministre kuko yari afite appartement zazindi ziri au fond zabaga zifite salon na chambre naho twebwe twabaga turi mu byumba bisanzwe we yari ari muri ni nk'umuntu yakwita suite donc we yari ari ahantu premier ministre yari suite naho twebwe twari mu cyumba kirimo igitanda warinjiraga ukabwo ku gitanda hari agatabule gatoya washobora kwandikiraho noneho hari toilette na douche cyangwa salle de bain ariko rero icyo gihe nta mazi yari ahari urumva ko bitari byoroshye batuzaniraga indobo y'amazi imwe ku munsi ukirwanaho ukayakaraba ukaba waba ufite utuntu dutoya amasigisi ushaka ko kumesa ukayimesa nta kindi ntabwo washobora kubona indobo ebyiri turi abaminisitiri abandi bari muri za villa zacu bameze nk'abami ariko turi muri kwa 7/94 ntabwo ibintu byoroshye ndagira ngo nibigushobokera kwezi nakagame n'abagenzi be bari muri uko kwezi ariko si uko babagaho ndagira ngo nibigushobokera tuze kugera noneho ku bijyanye n'ibyo kujya mu nzego z'ubutegetsi n'ibikorwa no guhura muri guverinoma kuko ibyo ni byiza yuko bidutekerereje birerekana yuko burya ibyo byose birafatanye ntabwo waba ufatwa nk'umusabirizi cyangwa nk'umuja abaminisitiri bamwe bafite amamodoka bagenderamo wowe ukora stop ngo wibwire ngo turi muri guverinoma y'ubumwe ngo nta burya ibyo ngibyo psychologiquement nabyo ni impamvu ikomeye cyane yo gukorana tugeze kuganira umbwira ko wanamaze igihe kirekire utagira n'imodoka mbese kujyana muri ako kazi mvuga yuko dukwiye kwinjiramo akaba ari gutangira kudutekereza kugira ngo twumve ugeze mu Rwanda iminsi ya mbere ibyo dusobanuriye birerekana yuko watangiye kwibaza ibibazo ariko noneho ukeneye no kugira ngo urebe imikoranire y'inzego z'ubutegetsi niho ngira ngo uze kugera kuko wenda nibyo biri butuganishe ku kuntu utamaze n'amezi 3 muri iyo guverinoma y'ubumwe reka mbaze nkubwire ibyo nabonye byatumye mpungabana nkibaza ibibazo byinshi kandi ntabone ibisubizo nageze i Kigali urumva hari hashize iminsi 12 oya icyumweru kimwe iminsi 8 leta igiyeho maze kwiyestara muri chambre uwa mbere nagiye kureba ni twagira mu ngo turaganira natandukanye nawe nibaza byinshi kuko nashatse no kumenya izo mpamvu nyine ubari ijoro bamuhinduye arambwira ati ibyo bintu ntubimbaze mubaza impamvu Paul Kagame yabaye vice president ibyo bintu ntubimbaze batuzabibaze abantu bari ku murindi hamwe na FPR kuko uri kubibaza ministre w'intebe wampamagaje kumufasha muri leta kandi ndamwumva nta byarazi ukabona ari umuntu ufite akababaro gakomeye cyane réellement nta bisubizo ashobora guha ministre w'ububanyi n'amahanga nta bisubizo ashobora guha n'undi minisitiri uwo ari we wese
ari mu rujijo. Ubundi minisitiri w'intebe abazi gahunda afite, abazi ibyo ashaka kugeraho, abafite amakuru y'ibibera mu gihugu, ushobora kumubaza akagusubiza. We rero yari afite icyo kibazo rwose, ukabibona akirirwa yicaye muri chambre, abantu bakaza kumusura, natwe tukajya kuganira nawe, abanyamakuru bamwe na bamwe bakaza bakamubaza ibintu. Ibuka nkuriya Colette Brackman yaraje, niho yandikiye cya gitabo mu by'ukuri, ukavuga uti njyewe nahise mvuga nti turi kugwa mu mutego utoroshye, kuko Colette Brackman we yaje igitabo cyameze nk'uwakirangije, ari ukumwuzurizamo gusa za kazi, akavuga ati ibi n'ibi harya suku byari bimeze, wewe nuko n'akabariro abantu bari bafite bakemera byose. Harya electricité yajyaga mu nzu ya radio RTRM ntiyavaga muri presidence, abantu bati nibyo niko Habyarimana bacaniraga RTRM batabizi nabo, ariko Colette Brackman bafite icyo ashaka kugeraho naho ashaka kubaganisha. Bref, nabonaga kababura cyane mu maso n'urujijo mu maso y'uwayoboraga guverinoma. Nabonanye na Bizimungu buriya ni umuntu twiganye muri secondaire mu seminari twamaranye imyaka 6. Kuri ministre utaragera kuri Perezida Pasteur Bizimungu, kuri ministre w'intebe Faustin Twagiramungu harimo ibintu byinshi. Hari uburyo muri 1994 jenoside itangira bashatse kumwica, uburyo yavuye mu Rwanda, uburyo nyine ahunga, uburyo abo umuryango we bishwe, uburyo nawe aza muri iyo guverinoma kuko ari mubo ku itariki nk'iyi duteganya kuvugana nawe ibintu byari byinshi mu mutima we no gushishoza areba abo bantu bagomba gukorana. Ibyo byose ngira ngo nabyo nta wabyirengagiza. Ntabwo nabyirengagije, ndavuga gusa ko yari afite urujijo no kudasobanukirwa ku bintu biri kuba mu gihugu mfati, kuko ntabwo yari afite ubushobozi, ntabwo yari afite uburyo abo muri FPR bari bafite. Bo wasanga bafite amajipe yuzuye abantu 70, cyakora nawe yari afite imodoka nk'ebyiri, yarimo na za jipe Mercedes zari zitangiye gukwira mu Rwanda, ariko ntabwo ari umuntu wirirwaga yiruka hirya no hino ngo amenye ibibera mu gihugu. Yari ameze nk'uboshye mu by'ukuri rwose. Njyewe ndavuga ibyo nabonaga hano, wazakwibwirira niba avuga ko yari aleze ko ibintu byose yabikontorolaga, niba uzabikwibwirira. Ariko njyewe ndagira ngo nkubwire abantu bari bubatse iyo leta uko nababonye. Seti Sendashonga twarabonanye mu ba mbere, ngira ngo maze nese Seti ko numva havugwa ibintu ya revolution twakoze nako twavuze tuzakora from within, urayibona uti? Akambwira ati nta kibazo rwose, ati turimo turabikora turabihandiringa. Aho ngaho se ko bari kwica abaturage, ko bari kwambura abaturage amazu yabo, ibyo ngibyo bizakosorwa. Bitakambwira ati nibyo koko, ati no mu kanya nagiye gusubiza akana k'inzu. Mvugana na Bizimungu Pasteur nawe yari afite ingorane zikomeye. Kanyarengwe twari twarakoranye muri 79, nigeze kumubera nako 78 9 nari conseiller we muri ministère de l'Intérieur. We yari afite ubwoba kurusha abo bose, ambwira ati abahutu bashize. Nizinde nimugoroba kaza muri hotel. Icyo gihe Alex Kanyarengwe yari akiri president wa FPR, yari vice premier ministre, ari na president wa FPR. Ariko akaza kumbwira ngo kuki ntacyo mukora ngo uko bamaze abahutu. Ari president wa FPR, ndamubwira ariko se bana vice premier ministre urambwira ngo tugire icyo dukora, wowe uri president wa FPR, ntabwo wumva kuri kuturoha? Uri president wa FPR, uri umuhutu kundusha, nabyo narimubwiye. Kuki ntacyo ukora wowe? Ngo akagenda. Ubwo ndakubwira ibyabaye mu kwezi kwa 8 ntiyagera. Uriya muvandimwe Anastase Gasana
icyo gihe yari ategereje kujya muri ambasade Washington, nta kazi yari afite, ariko najyaga anyuzamo nkajya kumureba iwe hariya ku Kimihurura, tukaganira, cyangwa rimwe nawe akaza kumusanga kuri Hotel Meridien. Kubera ko yari afite imodoka, sinibuka niba ari iye personnel cyangwa niba ariyo bari baramuhaye, yajyaga gusura bene wabo muri Kigali ngari, akaza avuye akambwira ati bamaze abantu. Akaba nubwo nkorera twanota akampa amazina y'abahutu bose barayibishe. Nkabigeza kuri Premier Ministre, ariko ukabona bimuteye ubwoba, kandi nanjye byanteraga ubwoba. Niba turi muri guverinoma, iyo guverinoma ikaba iri kwica abahutu, yavuyeho ikabiregwa jenoside yakorewe abatutsi, ni kuki yacu itaregwa jenoside y'abahutu? Ndabivuga Ministre Gasana Anastase icyo gihe yari akiri navuga au chômage, ariko ategereje kujya kuba ambassadeur. Yankoreye note nk'inshuti, ko twari tuziranye nayo kuva muri 70, iriho amazina y'abantu FPR yicaga buri munsi, kubera ko yajyaga iwabo mu giturage akavayo afite information zihagije. Icyo navuga ko ariho natangiye kumenyera neza, mpereye kuri information za Kanyarengwe, za Anastase Gasana, zari izinde wazaga ku hotel nimugoroba bakabitubwira, n'abandi baturage bavaga Kibungo, Butare, ndetse n'abavuye Cyangugu nyuma bavuga bati turi kureba ukuntu twagaruka, ariko mu nzira twahasanze imirambo gusa. Mu buvuze ubwo na Sendashonga ntiyari atangiye kujya yandika akurikije ibyo yabwiye, akurikije ntabwo ndamenya ko yandika mu by'ukuri, sinari nzi ko yandika, ariko nko mu nama za leta hari ubwo Seti yari umugabo burya udatinya. Abantu bavuga ko abahutu bari kwicwerega mu nama ya leta ntibakababeshye, ntabwo twari turenze 3. Yari Seti Sendashonga, yari Alphonse Bari Nkubito, nanjye. Abandi ntabwo batinyuka kubivuga. Ibyo ndabikubwiye rwose, niyo mateka nyayo. Mu nama ya leta abavuga ko ingabo za FPR ziri kwica abahutu hirya no hino mu gihugu, nabo ngabo ko ari 3. Hari igihe kimwe Premier Ministre nawe yavuze atariko ati ibintu niba ari byo ikwiye guhagarara. Ese bwana Vice President, ko ari wowe ushinzwe ingabo, ntiwasobanura igituma ibyo bintu bidahagarara, kuko abaturage bakomeje kwicwa? Kagame icyo gihe ndabyibuka yaramusubije. Kagame burya ngewe ngihari ntabwo yavugaga mu nama, yaracecekaga agakambya impanga cyangwa umusukare gasoro ibyo abantu bavuze. Icyo gihe yabwiye Premier Ministre ngo erega ngo ibyo byose ngo in fact ngo bikorwa ngo n'abana ba Kayumba Nyamwasa. Icyo kintu yanagisubiyemo nyuma, bakamubaza bati FPR iri kwica abaturage, ati ni Kayumba Nyamwasa. Wowe ni wewe mukuru w'ingabo, urashaka kwidebarasa ya responsabilité ubirunda kuri Kayumba Nyamwasa? Ariko mu nama ntabo twajyaga impaka. N'ubwo Premier Ministre yamuhaje ikibazo cyiza, Kagame ashaka kubyidebarasa abisuka kuri Kayumba. Ndumva yarongeye kubivuga ikindi gihe, ariko iyo twabivugaga nta mpaka zagibwagaho. Kagame yaravuga ngo nzabireba neza ngo menye ngo aho biri kubera ngo n'ababikora bazahanwa. Pastor Bizimungu akigira uwejo ukabona rege hirya. Iyo twabivugaga Kanyarengo we hari ubwo yasinziraga kugira ngo hatagira n'ukeka cyangwa ngo amenye ko ari yo wabitubwiye. Inama yatangira akamera nk'urangaye nk'usinzira. Igihe twabivugaga rwose yameraga nk'udahari, ariko namushimira ko yatugezagaho amakuru kamena. Ibyo byose rero byabaye kenshi. Hagati aho ndavuga ibyerekeye ubwicanyi, kuko nicyo kintu kibi cyane ingoma ishobora gukora, kwica abaturage
cyane cyane nyuma y'ibyari bimaze kuba twizeye ko hagiye kuza ubwiyunge koko ko abanyarwanda bagiye kugira umutekano n'amahoro. Reka da ahubwo dusanga jenoside yindi imaze igihe yaratangiye muri Byumba kandi naho turi iri kuhabera kugeza igihe mu kwezi kwa 9 nigize kubivuga kandi naranabyanditse. Kofi Annan yaje ari hamwe na groupe y'aba expert batubwira ko koko FPR iri gukora jenoside y'abahutu. Iyo raporo ya Kofi Annan yari yanditswe na Robert Garsoni ninjye wa mbere wayihawe. Tugarutse rero Kofi Annan nawe yabyumvaga atyo. Yes, ahubwo yaravuze ati ibi bintu nibidahagarara namwe guverinoma nyizaregwa jenoside. Icyo nicyo cyaguteye cyane cyane kumva ko utakibashije kwigumamo? Ni imwe mu mpamvu urumva byazaga byiyongera. We yabimbwiye ku tariki ya 19 hagati ariko hari habaye ibindi byinshi ntawabivuga mu kiganiro nk'iki. Tuvuga ivyerekeye imifatanyirize cyangwa gufatanya n'abandi muhuriye muri leta. Burya tugitangira nabaye nk'ubikomozaho mvuga nti nageze ku kibuga cy'indege so gukunda ibyubahiro, ariko ntabwo ushobora gukora akazi udafite ibikoresho, udafite abakozi mufatanya, batagufitiye icyizere. Kuri ibyo bitatu nagira ngo uhe ingero. Nakubwiye ko nahageze ku itariki 27 y'ukwa 7 1994. Narize mpava ku itariki ya 3 y'ukwa 10 ngiye muri mission hamwe na padiri na Pastor Bizimungu. Ayo mezi abiri yose n'iminsi 10 nahamaze. Bari baranyimye imodoka yo kugenderamo. Ndi ministre w'ububanyi n'amahanga. Abandi ba ministre bose bari bafite amamodoka, bamwe bafite abiri. Muri icyo gihe cyose uwatangaga imodoka yari Perezida Paul Kagame, wari vice president, akaba ministre w'ingabo, abikorana n'uwitwaga Kaka, banza yari colonel icyo gihe sinibuka neza. Niwe wari ushinzwe guha abategetsi, abayobozi ngo niryo zina ryiza, gutanga imodoka zo kugendamo. Njyewe rero namaze amezi abirarenga baranyimye imodoka. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane ni imwe muri za minisiteri zikomeye, za minisiteri legalien. Najyaga kujya nko muri ambasade ngatira imodoka. Cyumva twagira Mungu nakubwiye ko yarafite amamodoka nk'abiri, Setsenda Shongo yarafite abiri, bankubito bari bafite amamodoka. Aba ministre bandi bose nta kiruti nka yarafite nk'amamodoka abiri, yari na ministre des travaux publics. Akambwira ati yeba ninjye bazitangaga warayibonye. Nagiye kwa Kagame kabiri. Icyo gihe yarafite kabiro hariya muri camp militaire imbere ya hôpital de Kigali. Akabiro gato rwose, agatebe k'imbaho zisanzwe, nta kabiro nkagenda nkajya kumubwira ariko se bwana ministre niko kingiye mutampa imodoka nk'abandi ba ministre. Vice president oya namwitaga icyo gihe ari ministre de la défense. Ubu vice president yabugiraga mu nama za leta. ntabwo bamwitaga vice, ntabwo muri televiziyo zerekeye gutanga imodoka yabaga ari ministre de la défense. Jean Claude nagira ngo nkubwire ko nasohokaga mu biro bye atarandeba mu maso. Icyo kintu cyari cyarantangaje pe. Nkagenda nkicara imbere ye nkavuga mureba, Kagame areba hasi gutya. Nkarangiza ati rwose ati ibintu sibyo, ati kuki Kaka ataguha imodoka, ati reka muhamagara mu cyombo.
ngo rwose ngo kuki minisita kuki mudaha imodoka Foka Mike yari foreign minister bakoreshaga nyine kode ngo kuki Foka Mike mutamuha imodoka ngo kandi ngo ari we ukwiye kuyibona mbere y'abandi nta kibazo rwose your excellency ngo ashobora kuza nk'ejo bugacya hari umwana w'ikamembe wari warabohoje ka 304 kari gafite imyobo ibiri y'amasasu muri parabrise namubwira nti uzaze kuntwara shaha utu tumodoka twabuze kudemara yahuzaga imikwege tukagenda Remera aho imodoka zari ziri hasanga Colonel Kaka akandi ngana akabavuga ngo aracyari busy akajya yarangiza akaza kwa mu minister ngo rwose nta kibazo imodoka zihari ngo ntabwo zikwiriye ngo turacyagushakira imodoka nziza ahubwo ntigiye sinkereye imodoka nziza nazisize Paris nari mfite Mercedes ngo yango ntabwo ngo ziriya urabona ziriya twaziguhase kandi kona azitanga nagiyeyo nka 2-3 Kagame ajwa uwo mukino bigeze aho ndavuga nti no ntabwo nakomeza kwirwa niruka ku bantu bigaragara ko batanshaka ko n'ibindi byabaye byinshi kugezaho nafashe icyemezo cyo gushaka ambasaderi w'u Rwanda i Kampala Claver Kanyarushoki mubwira ko mbabaye mubwira ko yamfasha rwose akampa imodoka ye personnel cyangwa indi nimero ya 2 ambasade mwoherereza abantu babiri bamfashaga muri ministeri nta bakozi 10 mfite ariko nohereje abona nizeye mba feuille de route bagikampala imodoka barayizana niyo nagenzemo kugeza itariki ya 3 y'ukwezi kwa 10 ya ambasade kubera ko igihe kidushiranye kuko ibyo dusobanurira turifuza rwose kuba twakomeza tukabyumva mu buryo burambuye ariko kubera igihe unyemerere noneho tubwire rero ukuntu waje gufata icyo cyemezo ukigendera wabisobanuye ko wageze aho ngaho ukabona yuko iyo guverinoma wari urimo ishobora no kuzitirirwa kuzashinjwa ibyaha bikomeye wavuze izo za raporo zageze no muri Loni ariko noneho ukuntu waje no gufata icyo cyemezo ukigendera ukaba uri hanze kuva icyo gihe ni wowe wa mbere niba ntibeshya wadusobanurira ni wowe wa mbere wavuye muri iyo guverinoma utayimazemo n'amezi 3 wabisobanuye ni n'amezi 2 n'iminsi mike ukuntu rero waje nuko wabonaga ibintu nyine bitakikujyamo nta garuriro ntacyo utakoze nuko nguko waje kuva mu Rwanda rero nagira nkubwire ndi umuntu udakunda guta igihe nanga guta igihe kandi ukaba wata igihe wishyira no mu byago ibintu bya mbere byatumye ntangira kwibaza nabikubwiye ubwicanyi FPR yakoraga idufata mbese comme des imbéciles nkaho turi ibicucu nkaho nta maso nkaho nta matwi ikindi nakubwiye wenda nihuta nuko nageze aho ngasanga abo nari nasanze nibwira ko tuzafatanya gukosora ibintu nasanze nabo ntako bimereye nta bushobozi barabashyize mu kintu cyangwa honaje batari bazi aho bazagarukira icyambere barahinduye n'amasezerano twari twarumvikanye nabo bashyiraho vice presidence batangira kwivanga mu ishyirwaho y'abakozi cyane cyane abaminisitiri bo mu yandi mashyaka icyo ntakubwiye nuko muri ayo mezi 2 n'igice yose nahamaze ntabwo nari nabashije gushyiraho abadiplomate bashya kuko banshyiragaho igitutu ndashobora kwemera nanone bakazana mu bintu by'amoko ngo ndagije Imana ngo aravangura amoko ngo yashyizemo abahutu benshi ngo nta batutsi barimo kandi aribo bampaye abakandida
sinabigarukaho haruguru nabivuze ariko cyane cyane nari ntangiye kutumvikana na bamwe mu bantegekaga kandi ku buryo bugaragara ntangiye kubona ko bafata kote yabo mbabwira ntitwitondere bariya abantu barimo barashaka kutwexploita baratwicira abantu baratwanduza barimo baradusiga amaraso y'abantu bari kwica nitwe bizandikwaho umuntu yaba yibeshye ambasade nyemere mu cyumujambo umuntu yaba yibeshye umuntu avuze ko bari bagihanyanyaza bagishakisha bakigoragoza ntabwo banyanyaza ahubwo bari bageze ahantu barekura amaboko ariko ibintu bigakomeza aho rero niho wenda ngiye mvuga nti nshobora kuba nihuta bikabije ariko aho kugira ngo mare umwaka ntigi kandi mbibona mara ukwezi kumwe nk'observa kwa kabiri nkaba nakobserva kwa gatatu ariko sinkomeze gutinda mu makoni rwose pe nigeze kubwira premier ministre ntibwana twagira mu ngiye nkubwiza ukuri ikintu cyahagarika ibintu hari mu kwezi kwa 9 navuga ikintu cyatuma bari abantu batangira kudufata au sérieux nuko twasaba kubonana nabo tukababwira ko twebwe ibyo gukomeza gukorana nabo bitagishobotse tukademisiona twese collectivement kwegura cyangwa kubabwira ngo bahindure imikorere bakosora ibintu kwegura cyangwa kubasaba gukosora ibintu babwira tuti dore nibi dushaka niba mutabikoze tureguye nimuhagarike ubwicanyi nimudufate au sérieux nimubahiriza amategeko twagiranye saho rero byari bikiri byari byararangiye twarahindutse abashenzi badufataga nk'abashenzi ayo magambo rwose badufataga nk'abashenzi utuntu duto waba uri kuvugana na mugenzi wawe nibuka rimwe nandi kuvugana na Alphonse Marie kuri biriya byuma nyine ku byombo umuministre wari ministre wa santé w'icyo gihe witwa Karemera arahamagara ngo ministre interruption ngo nimuhagarike ibyo muvuga ngo dufite ibyihutirwa abwira mugenzi ngo teremusha twe baba baradukubye turi abaminisitiri babiri bavugana habe no kuvuga ati mushobora kurangiza ibyo muri mwe no ministre w'ubuvuzi ariko ibyo byabaga buri munsi Colonel Karemera c'est ça vraiment badufataga nkaho turi abaja wabonaga ari des conquérants bifatiye igihugu badufiteho droit de vie et de mort no mu nama za leta hari ubwo bamwe muri bo bifataga kuri ubwo buryo abanyamakuru ntabwo umurimo wacu kuba turabashinjacyaha procureur ariko tunafite n'inshingano zikomeye zo kubaza ikibazo icyo ari cyo cyose naho cyaba kidashimishije abatumirwa uburyo igihe wasohokeyemo mu mutima wawe uzi yuko utazanasubira mu Rwanda kuba wahakomozaho ni wari ugiye mu butumwa ariko kumva ubwo butumwa utazabusohoza no kuba abantu bavuga ko wari wahawe akayabo k'amadolari agera ku 200,000 sinzi niba ari 100 cyangwa 200 niwo wagira wenda icyo ubwiraho abantu ibyo ngibyo bikaba bikunze kuvugwa mu minota 2 dusigaranye kugira ngo hari mu badukurikiye hari ushaka kugira ngo icyo kintu agire icyo cyumvaho rwose wakivugaho noneho tugasoza mbere nabwira abanyarwanda abatari bahari icyo gihe kuko hari n'abari bahari batabizi ntabwo nagiye mu mahanga ari uko nabyutse mvuga mu gitondo ngo uyu munsi ndahunga ni Imana yabibayemo kuko ku itariki ya 23 y'ukwa 9 aho nyine bimaze kubonera raporo ya Garsoni na Kofi Annan aho rwose nagiye ntabanje kubisabira uruhushya ariko premier ministre yarabizi kuko twatumvikanye ko nzajya New York muri Assemblée Générale nkabonana n'abaminisitiri b'ibihugu by'i Buraya kugira ngo ntegure urugendo yari afite yashaka gukorayo byari nk'akagambane kacu
mubwira nti ntabwo wazajya muri biriya bihugu batakwiteguye reka rero njye kubona na Juppé mbonane na minisitiri w'Umusuwisi mbonane n'Umubirigi mbonane n'abandi ariko nkaba nari nahuye nanone na nyakwigendera Alison Deforge twaganiriye kuri raporo ya Gerson kuko yari i Kigali twumvikana ko duhurira New York duhurirayo koko noneho ku itariki ya 24 ndakeka hari kuwa gatandatu kane kwa cyenda banyohereza message ngo ni ntahe ngo subi ngo garuka ukwera kutarahiye ubwo nibagiye kubibabwira ntabwo nigeze ndahira kubera iki utarahiye ntabwo nigeze ndahira nk'umuminisitiri ku itariki ya 19 Nyakanga 94 abandi barahira wari utarahagera birumvikana ariko muri cya gihe cyose wamaze kuki utarahiye nuko batagusabye kujya kurahira niho utarabishatse byagenze oya numvaga kurahira ari nko kwigerekaho umuzingo kwigerekaho un poids dashobora gusupport erega Jean-Claude Nakuwe ntabwo ari ubugabo ariko njye nifite umutima nama woroshye utemera kwigerekaho ibuye ntiyemeje gutwara ubwo rero iteka bakoraga ceremony zo kurahira twagira ngo yarambwiye ngo kuwa gatatu cyangwa kuwa sinibuka banza ari kuwa gatatu habaga inama za guverinoma ngewe nafataga indege nkigendera nanze kurahira kandi nari narabimubwiye Pastor Bizimungu nari narabimubwiye ko ngewe ntumva narahira muri condition nari ndimo condition personnelle na condition za situation ibera mu gihugu icyo gihe rero naragiye ngeze New York banyohereza message mu kwezi kwa 9 kurangira ko ndashobora guhagararira u Rwanda muri Loni kubera ko ntarahira barambwira ngo taha ngo hazaba ceremony zo kurahira kwa gatatu ngo uzaza urahire wongere usubire New York nababwira ntari kubanza mwibwira ko murusha abantu ubwenge icyakora koko narabemereye ariko sinataha kuri uwo munsi kuko kuwa mbere tariki 26 z'ukwa 9 nagomba kubonana n'abo ministre cyane cyane Juppé niwe nashaka ko tubonana ariko tubonana nawe atari byo kuganira nambwiye nti bansabye gusubira mu Rwanda nzagaruka wenda twongere tubiganireho nkubwire situation kuko Ufaransa bwari bufite ibibazo byinshi batubanzaga ndagaruka ngeze mu Rwanda Jean-Claude nasanze hari umujinya bamfitiye n'abanjye aho twari mu ishyaka rimwe n'abandi bamfitiye umujinya cyane ariko nge nta pfunwe byari binteye rwose numvaga ko ibyo nkora kandi nakoze byari bijyanye n'umutima nama wanjye ntabwo nshobora kwemera kuvunda cyangwa kugirwa umuja ku itariki ya 29 iyo nindi chapitre nzavugaho igihe kirekire nakoreshejwe interrogatoire i Kanombe kwa Perezida Bizimungu hari Kagame vice president na premier ministre Faustin Twagiramungu n'uwitwa Gasana wari directeur de cabinet wa Pasteur Bizimungu Gasana Emmanuel iki gihe byari bishyushye cyane bavuga ko ndi kugambana ko nkorana n'abafaransa ko nkorana na l'ONU ko nemeye ko FPR yica abahutu n'ibiki ariko ubwo cyabiteye cyane nuko igihe nari New York twasohoye article muri New York Times na Washington Post Alison Deforge niwe wamfashije kubikora ivuga effectivement ibya raporo Garson kandi mu Rwanda bo ntabwo bashaka ko bisohoka no kuvuga ko ntabwo bayifuza ko ubwo bwicanyi bumenyekana ariko babonye article zisohotse bahita bumva ko ubwo ndi New York kandi ari yo babonye iyo raporo ko nshobora kuba mfite uruhare ndataha nza kuganira na Pastor Bizimungu ariko premier ministre w'icyo gihe yanze kunyakira rwose aho ntahiye yanze kunyakira twongeye guhura kwa Bizimungu Pastor ariko naramwumvaga
nibyo yari yatoranyije ku itariki ya gatatu kwezi kwa 10 ubwo ku itariki ya mbere twari twagiye i Nyamirambo kuri stade mu munsi w'intsinzi niko bawitaga icyo gihe ku itariki ya gatatu ku manywa umugabo witwa Sezibera wari major icyo gihe niwe wari ushinzwe yari officier d'ordonnance wa Bizimungu Pasteur arampamagara arambwira ati uyu munsi urajya muri mission i Washington ndi ministre w'ububanyi n'amahanga ntabizi kandi soi-disant yabimbwiye nko mu masaha 4 saa 5 ku manywa arambwira ngo muragenda saa 10 nje ntacyo nzi kandi bari bamaze kungarura mva muri Amerika hamaze akanya wari directeur de cabinet wa Minafet Faustin yari yampaye aza kundeba arambwira ngo uyu munsi urajya muri mission avuga si directeur de cabinet wanjye azi gahunda zanjye nge ntazizi anzanira n'amafaranga ya frais de mission ndasinya nduba zari travel check cyangwa express sinibuka ndasinya reçu ndacyayifite rwose na amafaranga 1000 amadolari 1000 cyangwa na 100 ndabisinyira noneho nsubira ku hotel kugira ngo nitegure kujya mu rugendo yabaye masaa 6 bati saa 10 uzaba uri ku kibuga mujye mu rugendo delegation zabewe na president wa Republika harimo n'abandi nahuriye na Bizimungu n'abandi bari aba muri Gande ba Alphonse Marie Nkubito na equipe y'abasirikare bari baherekeje Bizimungu n'abasekreteri be nge nari ngiye imbokoboko nta muntu numwe wo muri Minafet twari kumwe tavuga nti Imana ibaho Bizimungu ashobora kuba yabikoze wenda kugira kuko twari twaganiriye namubwira akababaro mfite mfata twabagaje twange duke ibyangombwa nari nkeneye kujyana nabyo ndabifata Kanombe indege yagomba kugenda mu 4 heures ndekeka none igihe cyo kugenda pastor aravuga ngo hari ngo courrier diplomatique ngo tugomba kujyana ngo directeur de cabinet arayizana hamaze akanya koko wari directeur de cabinet azana n'uwari directeur general muri Minafet bazana iyo envelope niyo yaje guhinduka envelope y'amafaranga envelope isanzwe y'ikaki envelope cyangwa mallette diplomatique pas du tout oya ni courrier diplomatique igenda muri za envelope zisanzwe ariko iriho amakashe nyine ko ari courrier ya leta ntabwo ari mallette diplomatique ngiye mallette nari mfite mallette yanjye ariko na kavalize negenda na partout nta mallette diplomatique bigeze bazana ariko ivuye hese ko ari nk'ibyo iyo envelope yari irimo iki twibutse ndabizi se bamwe ni courrier diplomatique ntabwo bigeze bambwira bati harimo amafaranga reka tuyabare tuyakumurikire usinye ariko hoko murumva bansinyisha amadolari 1000 noneho bakazana umukagato w'amadolari ngo birihutirwa ngo no attendez nge ntabwo ndi imbécile kugeza kugira ngo byumvikane uretse iyo nama yari igiye kuba mu rwego rwa Loni wowe hari ubutumwa bwihariye wari uhawe nka Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane mu gihe hari za ambasade zari zitarafungurwa hari byari biriho muri gahunda wowe wari ugiyemo uretse ibyo kuba wari uherekeje Perezida wa Repubulika wari ugiye muri Loni ariko haba hari ubutumwa mission ubutumwa wowe wari woherejwemo nka Minisitiri w'ububanyi n'amahanga kujya gufungura za ambasade kujya ariko se Jean Claude yababivuga ngewe ndicara ngaseka oya ndabaza hari n'abandi babyibaza ndabona nta butumwa nari mfite kuko sinari nzi ko ndi bugende banyumva ntabwo nari nzi ko njya muri mission uwo munsi nari maze iminsi 5 ntashye bambwiye ngo nguhino igitaraganya ubanza urahire none icyambere kindi nta ambasade nimwe yari yarafunze habe nimwe ambasade zose
z'u Rwanda zari zigifunguye nubwo intambara yari yaraciye ibintu buriya mujye mumenya ko ibintu byerekeranye na gestion mu Rwanda n'igihe cy'intambara byagenze neza hari za ambasade koko zitari zikibasha kwishyura abakozi bose nk'uko bishobotse ariko nta ambasade nta cessation de paiement yigeze ibaho ipari muri ambasade ho kuko hari inzu yari yarahiye muri 90 noneho tuza kuyigurisha nayo bashaka kwindundaho ngo ninjye wayitwitse kandi narasanze yaratwitswe no kuyigurisha mbikora nabisabwe na ministre des affaires étrangères ariko twari dufite amafaranga rwose yashobora no guhemba ambasade ebyiri ambasade yo mu Budage yarakoraga iyi Brussels yarakoraga Washington yarakoraga New York yarakoraga South Africa yarakoraga Tanzania yarakoraga Burundi Kenya Uganda Ethiopia ambasade z'u Rwanda zose zarakoraga nta gahunda yigeze ibaho yo gufungura za ambasade nshya niba yari nahari simbona impamvu yari kubaho kuko deja twagomba kubanza kujera izihari tukazishyiramo abakozi bashya kuko icyo kintu cyari kimeze nkaho rwose ari obsession gushyira kandi byari ngombwa regime ihindutse abadiplomate n'abakenshi barahinduka ariko ngewe icyo ntumvikanagaho na leta bari abo muri FPR bo baravuga ngo duhanagure bose ntabwo bishoboka ntabwo dushobora kwirukana abakozi batagize ikintu kibi bakora n'abadiplomate ntibigeze bicana ndabazi ndabazi ntabwo rero mwambwira ngo ngende mpanagure noneho bagakora iki kubera ko njye nawe narabizanze bagafata madame Inyumba Aloysia bakamwohereza muri mission ngewe ntabizi ministre des affaires étrangères akajya kwirukana abadiplomate ivyo yabikoreye i Paris abikorera mu Budage uriya Eugene waje kuba ambassadeur New York niho bamushyize comme chargé d'affaires à Bonn abandi nabo babashyira ipari birukana abadiplomate nane narahasize nabimenye nyuma ari abo badiplomate bamwe batese mwatwirukanye mutuzizi iki nkabwe se ninde wabirukanye bati ministre Nyumba ejo araha yarayatwirukanye ya unyemerere kubera ko igihe gishize ubwo rero irashize ariko icyo kibazo cya ambasade abanyarwanda bamenye ko ari ikinyoma gikomeye cyane nta na rimwe higeze hateganywa kujya gufungura za ambasade igihugu kidafite amafaranga kitabasha no kuba cyahemba wenda abakozi cyari gutangira kujya guhindura za ambasade nshya kubera izihe mpamvu nta na rimwe nigeze noherezwa mu mahanga ngo ngiye gufungura ambasade cyangwa nshyiriye ambasade amafaranga kuko ambasade zari zifite ubushobozi ikindi ntabwo bigeze bambwira ngo tuguhaye amafaranga niyo babikora wakeka ko ari ugukina nta muntu ufata amadolari 100,000 ngo abihereze umuntu ko musaya yamusinyishije 1,000 akamuha none 100,000 nawe wemeye ko baguha amafaranga ntibayagusinyishe waba uri igicucu nuko ko wemeye kugwa mu mutego turajyana tugeze Nairobi twagendaga muri bya imodoka bya Loni bimwe bitagira intebe twagendaga twicaye ariko ibyo ntacyo bitwaye nizo zari conditions z'icyo gihe tugeze i Nairobi uravuga aza twakira muri tente kuko aeroport yari muri za travaux nibuka rwose ko n'ibintu twari dufite abenshi tubiha abo bakadogo bari baherekeje Perezida Bizimungu ivyo ngivyo za extra nsigana na marete yanjye Perezida nawe atanga ibyo yarafite mu ntoki twe tujya kubonana n'umuyobozi w'igihugu wari waje kutwakira tuhavuye turakomeza tujya Washington twamaze Washington iminsi 3 ndakeka tuva Washington tujya New York ndi muri delegation yamwe n'abagererwa babizimungu abasekreteri n'abandi koko umuntu niyo yaba umutu niyo mu ministre des affaires étrangères niyo
kumara icyumweru ahetse uruhago rw'amafaranga niyo umuntu yaba adashaka kumva aho kuri guherereye kuki ministre des affaires étrangères ariwe baha amafaranga kwirwa yatwaye ari hamwe na president mu ruhago mukajya Washington mukajya New York bwacya bati misi irarangiye dutahe njye nabwiye president nti monsieur le président ntabwo dutahana njyewe nakubwiye ibibazo mfite ndashaka kujya kuruhuka shemo à Paris kuko ibindi byabaye ntabwo sindabivuga ariko hagati aho ambasade y'u Rwanda i New York yari irimo umuntu w'umunyekongo nabonaga afite ibibazo bindi asa n'unshinzwe kandi nkabimenya navuye president yafashe indege mu gitondo basubiye i Kigali njye navuye New York dans l'après-midi bizimungu nari namubwiye ko ngiye i Paris kureba famille yanjye ariko ngiye nari namaze gufata decision nsha mu Buholandi aéroport international ya Schiphol ndahava ngi Paris le 10 ubwo twari turangije mission yacu ndumva ari nka le 8 niba nibuka neza cyangwa le 9 le 10 niho nasohoye itangazo mvuga ko neguye uwo munsi cyangwa la veille niho nari nabonye itangazo ryakozwe na premier ministre Twagiramungu avuga ngo ministre w'ububanyi n'amahanga ubwo Bizimungu yaramaze kugera mu Rwanda bamubaje batisari kandi n'ibinyamakuru bizatangiye kuvuga nyine ibya raporo Garçoni ukuntu FPR ica abahutu n'ibiki premier ministre aravuga ngo ministre w'ububanyi n'amahanga yabuze ngo ashobora kuba yapfuye ngo kubera ko yari afite amafaranga menshi yari yitwaje ngo kujya gufungura za ambassade ndakeka ngo mafia y'abanyamerika cyangwa y'abataliyani muri Amerika ngo ushobora kuba yamutwaye itangazo rirahari ntabwo ari ibyo gukina nuko avuga uti iyo exercice yo gushakisha mafia iyo mafia ijite asupose ko nayo mafaranga yaba yarigishijwe kuki batekereje mafia yo kunyica ikintu kiri evident nuko mbere yo kugenda ntabwo nabanje kubwira ambassade wabo inkotanyi ngo muvandimwe wongeye guca aha ngo ndagenda kuri iyi saha suko nkora ntabwo ubanza kubwira abantu ngo murantangatanga ngo umenye aho nca ngo ndaca aha ngaha kuri iyi saha n'ibintu oya ibyo ntabwo ari uko ngiye mbigenza noneho babonye nkoze itangazo kandi na Madeleine Mukamabano yari ya telefoni iwanjye pour constater que mpari ko ntapfuye bahita bahindura bakora irindi tangazo bavuga ko nazimiye ntwaye amafaranga mu baro ibintu kugira ngo byumvikane umutegarugori uvuze icyo gihe yari umunyamakuru Madeleine Mukamabano yari umunyamakuru ukomeye cyane muri RFI kandi yari niwe wayoboraga communication ya FPR mu Faransa en fait twari tuziranye muri 1994 twari dusanzwe tuziranye nkigera i Paris yewe twajyaga tunasangira cafe tukaganira politike y'u Rwanda ntacyo napfaga nawe by'umwihariko uretse ko muri politike tutabaga duhuje wenda kuri bimwe na bimwe ariko yari umuntu uz'ubwenge utarashaka kungaragariza cyane ko ari inkotanyi ariko nkabyumva ukuntu atanga ibiganiro ariko yari mushiki wanjye ntacyo twapfaga byose mu Rwanda ambasade mu kugutumira ni kubijyanye n'itariki ya 19 Nyakanga yanditswe mu mateka kuva mu mwaka w'1994 uri mu ba mbere babonye ko guverinoma y'ubumwe yagiyeho muri Nyakanga kuri iyo tariki muri 1994 yuko utabashije kwihanganira imikorere wabonaga idahwitse ariko mukanya nakomoje nti hari abandi bakomeje guhanyanyaza barimo nyine ministre w'intebe Faustin Twagiramungu na bagenzi be baba ministre abantu bakunze gutanga urugero kuri Sendashonga wari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu wanditse amabarwa agera kuri arenga 700 asaba yuko ibikorwa by'ubugizi bwa nabi byahagarara kugira ngo abantu bakomeza kurenganywa bicwa bahohoterwa
barahanyanyaje mu gihe gisaga umwaka nabo bava muri iyo guverinoma. Uyu munsi tuvugana hari abantu benshi bari muri buriya butegetsi basohotse barahunga. Muri bo umuntu yatanga ingero z'ababaye ba perezida b'inteko ishinga amategeko. Singiye kuvuga amazina kubera ko igihe cyadushiranye, ariko nibura babiri muri bo bari hanze. Hari abaminisitiri barenga 10 babaye mu butegetsi nyuma ya 19 Nyakanga 94. Hari abahoze muri FPR bayisohotsemo bagiye. Muri bo hari abasivili, hari abasirikare, hari aba mu rwego rwa generali, hari abo mu rwego rwa majoro. Hari abantu batagira ingano bari mu nzego z'ubutegetsi, abadepite bahisemo gusohoka mu gihugu bahunze kuko babona batemeranya n'ubutegetsi buriho aho bari kuganisha igihugu. Uwo rero uyu munsi mu kubutumira nuko uri ku isonga ry'ababonye hakiri kare yuko imikoranire idashoboka kubera imyemerere yawe. None dusoza uyu munsi uri mu bantu banditse ibitabo, uri mu bantu badahwema kuvuga ko hari ibyakosorwa, igihugu n'abanyarwanda bakagira uko babaho mu buryo butuma buri wese amererwa neza. None dusoza, ni iki kikuri ku mutima mu gihe nyine navugaga ntitwagutumiye dutekereza kuri iyo tariki ya 19 Nyakanga 94? Ni ubuhe butumwa bugufi ku minota yashize wageza ku bantu dusoza, dore ko tuzashaka ikindi gihe, hari byinshi bashobora gusangiza abantu ariko tukazabishakira ikindi gihe. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagije. Murakoze cyane. Ndagira ngo mvuge ko guhunga igihugu nta byishimo birimo. Guhunga igihugu ni amaburakindi, ahubwo fata wenda ntagiye mu baprocureur, ntagiye mu baki kuko abenshi sina nabamenye. Fata iyo tariki ya 19 y'ukwa karindwi nyine 19 Nyakanga 94, uyibaza uti abagiye muri guverinoma uwo munsi abarahiye hasigaye bande? Nicyo kibazo cyiza. Niho umuntu amenya ati kujya twacitse ku icumu. Twe ababashije guhunga twacitse ku icumu, nubwo hari ubwo tunyuzamo tukavuga amagambo, bamwe bashaka gukomeretsa abandi, bamwe bashaka kurega abandi ibintu kandi bazi ko atari nabyo kubera gusa ko Kagame aba yabivuze. Ariko Perezida wa Repubulika barahiriraga imbere, yarangije ari mu buroko, aregwa ngo amafaranga 200,000. Ibintu by'ikinyoma bidafite ishingiro nabusa. Ntabwo bigeze bavuga aho yatwariye, ntibavuze, gusa bagira ngo bamwidebarase, nta kindi. Yagize Imana ntiyapfa. Wari Premier Ministre, yakize urupfu kabiri. Yakize urupfu igihe cya jenoside yakorewe Abatutsi, akira urupfu muri jenoside yakorewe Abahutu. Arahunga, yagize Imana, yararokotse umucikacumu kabiri. Abandi ba ministre ari Abahutu ari Abatutsi bose byarabarangiranye, babihozagara biciye Burundi. Ntabwo yahozagara yizize. Umuntu wamugemuriye ubwa nyuma muri prison niwe wamuhitanye. Ibintu birazwi nuko bitavugwa. Maze impaka yapfuye mu gahinda kenshi. Nari nabonanye nawe mu 2014 ambwira ibibazo yahuye nabyo. Maze impaka yarafite akabaro gakomeye cyane, ambwira ati uzi ibintu nakoreye FPR, atuzi imirimo nakoreye uyu mugabo Kagame. Ariko noneho amaze no kumvana muri OUA, ubungubu merewe nabi. Ni umuntu wari umeze nk'uwihebye. Alphonse Marie Nkubito baramwishe bakabeshya ngo yazize indwara. Setse Ndashonga bamurasiye i Nairobi, n'abandi. Hasigaye uriya Augustin, perezida wa Sena, uwari ministre des travaux publics, nta kiruta inka, yafunganywe na Pasteur Bizimungu. None se uwo munsi wa 19
Nyakanga 1994 kuki abantu bashaka no kugira ngo ni umunsi w'amateka. Nta kintu uzasiga mu mateka y'u Rwanda uretse ko hari umuntu wigize vice president icyo gihe akaba ministre w'ingabo wari ufite umupango wo kuturimbura twese. Bamwe tumucika mbere abandi arabica. Kuba rero bamwe baramaze amezi abiri abandi bakamara amezi 13 burya nta difference. No mu buzima abantu ntibagira reactivité imwe. Yumva mushobora kujya ahantu ukavuga uti hari ahantu ndabona hari inondation ntago nshaka kuhaca n'imodoka ukicira ku ruhande undi akagerageza kuhaca imodoka ikagenda cyangwa se abantu bakamutabara itaragenda ariko yatinyutse akahajya. Njye rero ntabwo ndi muri abo bajya mu kiziba kandi mbona hari za inondation. Iyo mbonye hari uruzi rutemba rutwara ibintu ngerageza guca ku ruhande nkambuka nkagenda. Niyo difference ihari. Naho ubundi twese twahuye n'ibibazo bimwe, twese twabaye déçu. Ni ukuvuga ko icyatujyanye twibajije impamvu mu by'ukuri twakitabye tukajyayo. Nta n'icyo twamariye abanyarwanda, ntacyo twamariye abanyarwanda. Burya hari abo twakijije tukababwira tuti mwongere muhunge, nabundi barabica bakagenda. Jean Claude, reka ndangiza nkubwira ko perezida wa Repubulika w'icyo gihe Pasteur Bizimungu nta butegetsi yari afite na busa. Nigeze kujya kumubwira nti Pasteur, Monsieur le Président, ntabwo nari nkimwita Pasteur, Monsieur le Président, nabonye kanaka Antoine namubonye hariya kuri Sainte Famille amanuka yikoreye ibirago baranda muramutsa ntugiye ati ngiye Gikondo. Ndakomeza nitanja kureba president ndavuga nti Antoine yagarutse yikoreye ibirago arambwira ati ntacyo wakora, ati ntushobora gushakisha ahantu yagiye ujya kumubwira ko yakongera agasubiraho kuko baramwica. Nibwirwa na perezida wa Repubulika avuga mubyara we twari twarabanye mu iseminari, nari nsanzwe mbizi ko ari mubyara we. Niba perezida wa Repubulika atarabashaga kuba yakiza mubyara we, urwo Rwanda twari turumazemo iki twitwa ngo turi abategetsi. Sendashonga akambwira ati wa muntu wari wanyeretse ngo bagiye kumwambura inzu, nagerageje kumurwanaho ariko bamuhitanye bamujyanye, twabibaho ari ministre wa interieur. Noneho bya bintu kugira ngo duhindure ibintu from within, ngeza gusanga twibeshya cyane ahubwo ko bazatumara na bene wacu bakabamara, ntitugire icyo twimarira, ntitugire n'icyo tumarira bene wacu, n'amahanga n'isi ntimenye ibibera mu Rwanda. Kuko icyo gihe bakomaga amashyi, ibinyamakuru byose bivuga ko mu Rwanda haje abantu b'aba revolutionnaire birukanye abajenosideri, ariko mu by'ukuri iriya raporo ya Robert Garsoni ngewe niyo yatumye mfata icyemezo kidakuka cyo kugenda definitivement. Nitwasoza ko mbona n'igihe wari wanyemereye nawe ufite izindi gahunda nyinshi cyane uyu munsi, ariko rwose wakoze kudusangiza n'ubuhamya itariki ya 19 Nyakanga 94 ugeze kuvuga uti ntabwo ikwiye gufatwa nk'itariki y'amateka ariko iranditse mu mateka y'u Rwanda. Kubakoze iyo kudeta ku itariki ya 19 bakongera kuyikora, abo batangiranye bose babica cyangwa batuma babohereza mu buhungiro, kuko burya Kagame yari afite strategy, ntabwo yashaka kubuza abantu guhunga, aba yarabikoze. Twigeze kuvuga rero ku bantu bari mu nzego z'ubutegetsi nyine batangiranye n'ubutegetsi bwari busimbuye bwari busanzwe, ko hari benshi bamaze kujya kwibona bakibona mu buhunzi. Uri mu ba mbere bagiye mu gice, ariko ntabwo twirengagiza n'abanyarwanda basanzwe batagira ingano bari mu buhungiro kuva 94 na nyuma yaho, kuko nta gihe tutumva bahunga umwaka ku wundi. None unyemerere twazagira ubwo twashaka ikindi gihe tukaganira, kuko hari byinshi byo kuba abantu
wanabibasangiza. Nigeze kuvuga yuko hari ibitabo byawe birenze 2 birenze 3 wanditse abantu banyuruzamo amaso bakareba, kuko usobanurira abantu ibyo wiboneye, ibyo wabayemo mu mirimo inyuranye. Unyemerere dusoreze ahangaha gahunda y'uyu munsi twari twagutumiyemo, tugira ngo itariki ya 19 Nyakanga yo kugenda gutya gusa. Hashize imyaka 27 hagiyeho guverinoma y'ubumwe yasimbuye ubutegetsi bwari busanzweho muri 1994. nagira ngo wenda Jean Claude mvuge ijambo rimwe. Yego. Mvuge nti utabusya abwita amamera. Buriya ngewe nagize imana yo kugenda mbere ibintu bitarakomera cyane, ariko narabibonaga. Ariko nagira ngo mbwire abatari muri iriya ntambara ko abasigaye inyuma yanjye batorohewe. Ndavuze nti abantu bagiye batari mu nkota bose, abari barahunze ariko bagasubirayo kujya kwifatanya na bagenzi babo, abakunze kubibasira ngo ni ingambanyi, ngo ni ntibareba kure n'ibiki baribeshya kuko abenshi muri twe bari barapfushije abantu benshi cyane. Nyeka ko wari waratubishije wenda ntabwo ari ukurushanwa, ariko Premier Ministre yari yakubititse umuryango se barawishe barawumara. Ariko hari abandi bari babankuriye ingoma yamaze amezi ari mu mwobo tugitangira guverinoma nshya, ariko ntabwo ari umuntu ufatika, yari afite akababaro kenshi bigaragara. Ni umuntu urakiza urupfu nta nkubito bande. Ni ukuvuga ko abanyarwanda bagomba kumenya ko utabusya abwita amamera. Yewe no kuba narasohotse mu gihugu mbere yabo ntabwo ari ubutwari bw'ikirenga, nuko ngewe uko nabisanze. Ariko buriya mumenye ko n'igihe bari bahari maze kugenda cyangwa mbere yaho, twakijije abanyarwanda benshi. Hari abanyarwanda bakijijwe kubera ko hari abo bantu bo muri opposition muri leta nshya yarigiyeho. Ibyo nabibabwira nuko byari bimeze. Yewe nabo navuze ko bari bifitiye ubwoba nka ba Kanyarengwe, ba Bizimungu, ba Setsendashonga n'abandi, ariko bakijije abanyarwanda benshi. Iyo batahaba wenda FPR bararangijeho n'abahari muri iki gihe. Yewe na Augustin perezida wa Sena, le fait ko bahari burya hari abo bakingira ikibaba ntibicwe cyangwa ntibahohoterwe cyane, wenda ntibabikorera ubutwari, ariko kuba bahari bikiza benshi. Icyo kintu nagira ngo ngisubiremo. Bagenzi bacu twari hamwe muri iriya guverinoma bacitse ku icumu kabiri. Ntabwo bari bagiye bifuza gupfa, bari bagiye bifuza gufatanya n'abandi banyarwanda n'inkotanyi kubaka igihugu gishya, kandi ntabwo ari cyane wo kwifatanya abagenzi bacu. Icyo kintu ndagira ngo ngisubiremo. Ariko nanone iriya tariki ya 19 Nyakanga buha uburemere buhagije mu mateka y'igihugu cyacu, kuko bamwe bari bafite gahunda yabo, bafite plan yo kuzafata ubutegetsi bwose bakabwiharira. Abandi twe dukeka ko dukorana n'abandi banyarwanda nkatwe, kandi bo baraje mu by'ukuri kwigarurira igihugu no kwigarurira abanyarwanda. Narangirizaho Jean Claude, ibindi tuzabiganira twitonze wenda. Wakoze cyane rero Ambassadeur Jean Marie Vianney Ndagijimana kwitabira ubutumire bwacu. Dushimire cyane n'abakurikiye kino kiganiro. Amatariki nkaya tugenda tuyaganiraho n'abantu banyuranye, siwe wenyine tuganiriye kuri iyi tariki agira ibyo dusangiza, ahubwo nimukurikira ku mbuga zacu muzabona yuko hari n'abandi tuganira nabo ku ngingo nk'iyi. Hari n'ushaka kugira icyo ayunguraho abandi. Iyi mikoro ntabwo ari iy'umunyamakuru, ahubwo umunyamakuru abereho kugira ngo abahe ijambo. Mwakoze cyane rero mwese ibihe byiza.